ntabwo zikugwajya gute mubaye bagira guca amazi reka gene amaniga ewa oya maniga muri mu bese ni bonte na jeri barishaka kuzana neza reba iyo maniga kama nayo bimeze bite kama nayo no gushitsima kumwe mikoje imihanda hano muri ntabwo ziganda twa dufitanye tukikara ibintu by'imihanda wojo n'uguryo twashaka ndire kambabwira tuzari ibintu by'ubuko ry'umukazi maniga toza ntabereze wanje ibintu by'ubuko ry'umukazi kuko niko hano twapfuminza ejo dukoba ndetse bakeka yuko ari twese kibuka yuko twadukingirizo wari ufite mu wasuze utaka umuryango wacu none wumva jam tukingirizo se n'utwiki kandi wowe ni fege babonye oya mana ni fege nayo bibaye ndagataba umuntu akinywera wana kana ntabwo igisa ngo gutumura itabe none se yagiye kutugurira gake tiko neza ni ukuvuga ngo nituba tugiye gupfumurinza ahantu tugiye tugenda nta kintu twitwaje uri kumva agasani akaninja kazuyanga ukagiye kuturaburiza uzambwire nkwerekesha amane ngiye mba mfitemo ibintu bye oya habe we utaraburiza musore utaraburiza bitangiye kujyusha none utaraburiza ariko kamutangiye kuturaburiza buragiye kutuvana mu nshuti zawe bisari kucyusha amabanga ari tuyaguhisha wawe kujyusha amabanga gute ntabwo kiri mu gihe man ugomba kumenya ko turamaniga yawe man maniga ntabwo agapfunyika umva kanikoze hararuguru nzana imbiriti mwana ndabasanga sha fresh tugukabe ningaruka ndabasanga dugaruka hari ibinyomoro nabonye harahiye ntabiraye mu nshya ariko nawe ntujuza kwiba ngo ushaka hano dukuri noti kintu cy'ibinyomoro akantu man kintu cy'ibinyomoro haramu ntujuza kwiba ngo ashaka no gusuzuguza genge ntujuza kwiba nk'ujuri ibinyomoro Ise saga imoro mani n'ubyo twiha ujurira sa mu mazu g'abakire wa kabane nubwo yaje kwiba banki wa reba ni gikobwa na cyemera mwana uzabara guteba bange tuzageyo ndakwangwa ndisabye mani mbandire ori shoyo ko ja kwiba cyane nataraho ngaho mani nahatobora mujaje kwiba bana musa tuzabikora mwana kugize urukujya tuzakora bigize bya kwiba bana nduzana kandi kajyanye ni kanzana imbiriti nduzana imbiriti wana kanzana imbiriti ndaje Nana kumbye kwangu zaje kwiba amese reka ngubaza kiraki kama najya nano kugira wa barukana rero wasanga ushaka kuyiba ukagira gute ukaduhisha natwe rero manje tugire tubikurikirane turucungire hafi turebe ngo noneho ubona ubundi barwana wajya ugicaga inyuma ugicaga inyuma kuko nta kuntu reba amatabi yose runywaga ku munsi oya reba umuntu kandi njye nta n'agafege turakorana ariko asana amafaranga ntabyo ubona urarwana ruzi ubwenge buriya wasanga runayubakaga minsi neza se uraronse ikintu gihari twikoze kwa Davy urikumva tuje mumbari hari bagenda mva nifitiye n'icyaka wanjye twikoze mumbari ariko nase nta ducero ufite wanjye urwana utazatisha n'ubutumwa mfite amafaranga mwana yatumenya afite ibiceri wanjye niba aravuga ayo ngaya arimo tunganye erega ndabemera nka Bwego mwana ariko iri shema cyacu twazanye muri kipe yacu ariko bizabura abandi yashaya none ubu nyakazoga yarabyaye baherekeje abandi noneho wowe bari baherekeje ikizi navuga mwebwe n'ibitereri abantu bakuze batafite ubwenge tugomba kwibanda mu byo kwinywera akantu wawe ibaze kubandura umukobwa ibaze kuyandura umukobwa wowe wese ese kuki anje ubundi mwahamya twicira akazi rero ubundi twicira ducaga inyuma kutana ariko wari uhazi ngenyine ubu waje kuhamenya gute nazaje n'amakuru amaze n'urangiza mwebwe mutongo murayabika mwenyine we ntabwo uze ko kiri mu ruhande rumwe none se wowe uragenda ugatinda nimba yari yapfiye rero dutangira igikorwa mwe kwizana ibintu byinshi
Mbona zirarisha mama nasanga ugera hano ni mwitafari gutya umuntu agera gutya mu mwitafari gutya nyine arajana naguhanya ko ari muzima nakubwira ko nazanga habwije gutya mwitafari umuntu akagira mu mabuye gutya umuntu nta n'ibikoresho baje bihagije ese iki giti ntabwo kirapfuma ndebera wa tangiye kutse oya ndebera ngo maze kubyimbamwa maze nakubitana iki ntari igikoresho gikaze wa narayihe kiriya ni igicucu ni none umva ahantu rero ntabwo twashobora tutitwaje ibikoresho bikaze njye niba mvuze ni umuntu hari mu televiziyo ari mu phone abona isiga umva ntabwo n'umuntu ni imbiri ubwo nyine ntari bidupanga undi muntu cyane roza byago oya wanahanye wana ruranduramo ugeze utaruranduramo uko imbaraga ngaho gutuma umyaza urukora nta n'abantu bahari nibyo kuvuga ngo ibintu by'amabandi buriya biba bigoye hano gutuma umujyana mu hano barahagaze neza ahubwo kino kigora wagikuramo na hano tukaba tubonye inzira nta kibazo mbese rwa rugo rw'ikurwazi nanjye iyo ntabwo urafata ndi hano dore ngiyi ngo kiraturebera wagicucuza waturebera gusa nawe urarira ngo uraryaho cya mbere muri kuja kwiba ntabwo umuntu yigeze atama akantu ntabwo yigeze abaya tamakano se tamakano sokwana ninde oya giyakoze none ngo tamakano yatonda gatumwa no kuri ntabwo nshoboye kwiba nta nkweto wanzaga harwo ntabwo nshoboye matani garaje gakica kuko bagishingura shaka itabi niba shaka itabi urebe ukuntu ari kumva kono cyari shaka itabi ndakibaza ureka we nuko ntabwo akusha we ukunyibisha hari itabi wamaye shaka itabi niba hari bene shaka itabi niba dore uko ameze wamushatse